Jojo, uri mwiza pe. Imana yarakuremye, ijya kukurema yarayikurota. Yarangije, buretse ngira akantu ngwa gira gutya, umutima uratera, umutima awuvanayo. Akira, dore nkushyize ku birenge byawe, urumva? Uyu mujene we noneho mama wamutwite, papa yaragiye agura radiyo kugira ngo umwana we azavuke akunda imiziki, azabe umuhanzi, ajye ahora yumva indirimbo, azabe umuhanzi nyine, ajye aririmba, azahatwika, azabe icyamamare. Si ikintu cyaje kuba, petit yavutse abana n'ubumuga bwo kutumva no kutavuga. Umusaza baratunguwe, ariko ibyo ngibyo ntabwo umusaza yabimenye, kuko urusa umwana ukivuka ntabwo bamenya ngo ntabwo yumva, ngo ntabwo avuga. Bakoraga turiya tujeste dusanzwe two kubwira umwana, wenda ngo bamukinisha ngo bubu bubu, ngo utuntu nk'utwo, bakagira ngo arabyumva. Kumbe wapi, yari yaravutse afite ikibazo cyo kutumva no kutavuga. Ariko niba ari uko mama we yakundaga kumva radiyo, niba ari uko bakundaga kubyina bamutwite, yavutse akunda ikintu cyitwa, agira ikintu cyitwa kuderanja, akajya aderanja kubi. Kuko reba nk'aka kavideo, nk'ahangaha aba ari gutereta, akatereta, akagira ute, ahantu hose aba ari aba ahajyana urukundo. Mbega nubwo umuntu amagambo aba adasohoka kuri we, aba avuga cyane kabisa, aba acokozanya, aba avuga gusa atavuga, ubwo aba avuga atavuga nyine. Ni filime nziza yitwa Buffy, ni filime yitwa Buffy Ngihinde, cyakozwe na Savimbi. Wanyarukira kuri Shakur ukayireba. Ni agafilime ka twa turimo tuba dufite inkuru za danger nyine. Yari Shakur, ciao ciao.